Welcome again, njye ni Secret nk'ibisanzwe, nkuhaye ikaze ku Musanzu Media. Ese waba ujya wumva Major Retired Rwabinumi? Ese waba ukunda kujya i Kigali ukabona ibibumbano by'umusirikare uhari uri ku mbunda? Uyu munsi reka nkunyuriremo muri make. Major Retired Rwabinumi David ninde? Ni muntu ki? Ngaya amateka ya Major Rwabinumi warwanishije imbunda nini hejuru, yari hejuru ya CND, ariyo nteko nshingamategeko ubu, mu rugamba rwo kubohora igihugu. Retired Major David Rwabinumi ni umwe mu nkotanyi 600 zari mu ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Mu rugamba rwo guhagarika Jenoside, niwe wakoreshaga imbunda yubakiwe ikimenyetso ku gisenge cy'iyi nyubako, ku gasongero k'iyo nyubako y'amateka, ariyo Nteko Ishinga Amategeko kuri ubu. Hari ikibumbano cy'umusirikare wunamye ku mbunda nini, areba mu bice bya Kacyiru, ku buryo uhanyuze wihuta wagira ngo ari ku rugamba. Uwo nta wundi ni Major Retired Rwabinumi, ari nawe uri kubona mu ifoto aho ngaho. Amateka y'iyo mbunda n'uwo musirikare uyunamye hejuru bifite izingiro mu mateka manini asharira y'u Rwanda ya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'urugamba rwo kubohora igihugu. Ku itariki ya 7 Mata nibwo Jenoside yatangiye, nibwo Rwabinumi yatangiye kurwanisha iriya mbunda yitwa 12.7 mm yari hejuru ku Nteko Nshingamategeko. Ni imwe mu mbunda zakorewe kurasa indege cyangwa mu kivunge cy'abantu, dore ko kuyirashisha umuntu umwe aba ari ukwangiza. Major Retired Rwabinumi yahamaze ibyumweru 4, ariko 3 bya mbere yari mu ntambara idasanzwe ya buri munsi, aho yarwanaga n'ibitero byose byaturukaga i Kanombe, i Kami, Kacyiru, Kanjepe, Camp Kigali, Kimihurura ndetse n'ahandi hose. Akaba umwe mu bari bafite inshingano iremereye, kuko yari arinze inzu irimo abantu benshi, yaba abasirikare bagenzi be ndetse n'abanyapolitiki bari bahacumbitse. Mu cyumweru cya kane, ibitero bimaze kugabanuka by'abajepe, nibwo yamanutse ajya Camp Kigali, abura aho kurasira, ubundi ajya i Kanombe, ahamara ibyumweru 2, birangira Kanombe bayifashe. Ageze i Kanombe, ya mbunda nini yayishyize mu bubiko, ubundi bamuha umutwe w'ingabo arawuyobora, bajya kurwana mu basirikare bo ku butaka. Rwabinumi mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru cy'Igihe ndetse na Kigali Today yavuze ko ubu yishimye kuba ari Umunyarwanda, kuba ari mu Rwanda, mu gihugu cyamubyaye, atuje yitwa Umunyarwanda, afite irangamuntu, ari iby'agaciro kuri we. Mu 1995, Rwabinumi wari ufite ipeti rya Sergeant yahawe ipeti rya Lieutenant, birakomeza kugeza muri 2018 ahabwa ikiruhuko cy'izabukuru ari ku ipeti rya Major Rwabinumi. Kuri ubu mu bikorwa bisanzwe, Rwabinumi ni umuhinzi, arorora, yibereyeho nk'Umunyarwanda usanzwe. Niba rero wari usanzwe wumva Major Retired Rwabinumi, ukaba warabonaga kiriya gishushanyo kiri hariya ugeze hariya i Kigali, ukaba waribazaga aho cyaba cyaraturutse ndetse n'inkomoko yacyo, ngahe nguko amavu n'amavuko yabyo. Kugira dukomezanye rero, kora subscribe niba utarayikora, ukande share, usharinge ku bantu bawe, nabo bajye babasha kudukurikira 5 kuri 5, wandike comment niba hari igitekerezo cyangwa inyunganizi waba udufitiye, ukande like, mbone ko unkurikira 5 per 5, ciao ciao.